Bimeze tuzaganira n'abana. Si wowe uri bugiteke se? Ahubwo reka nkwereke, nari ngiye kugiteka, urumva, ariko ndabizi ejo warancuze, nakinyweye wenyine cyuzuye isafuriya, ariko uyu munsi nabwo ndi bugukuremo isheke. Ese ko wari wagiye? Allo, vipi mon chéri? Hello baby. Mva naje nyine, ngeze kuri gate, bishoboka waza ukandeba nabi. Okay, injira, injira, nta kibazo, turahari, ndahita nkubona, injira. Sawa sawa. So umva pe, ibintu birahindutse. Gute se? Nari ngiye kugiteka nibyo, ariko urumva umukobwa arampamagaye, aramwangaje kunsura, urumva ntabwo ubwo nabona uko ngiteka, ariko nubwo uri bugite, urundi wagiteka, nubwo uri bugiteke, uramutse uncuze noneho umutwe nawumena, urumva, twumvikane, utazana ibintu by'ubusambo nk'iby'ejo wakoze byo kunywa isafuriya yuzuye igikoma wenyine. Nimba aje kugusura, reka nkinywe cyose, noneho wirirwa uwo mukobwa uje kugusura. Mwese ubu nabwirwa ngo ni uko umukobwa yaje kugusura? Akora yumvira ingero zara, ibyo mubwiye ntabwo byumva. Nta kibazo, ndagiteka. Ugiteke kandi ugiteke neza. Sawa. Reka tuvirire mu kazi pe, abo basore umva kabisa ubwo ariko. Oh, bébé. Wow. Wahageze. Umeze ute? Biracamo. Nayo ngukumbuye sha. Ntabwo wandusha. Sure. Yes, I'm sure. Ese nayo ngukumbuye, ntabwo wabyumva ahubwo. Ariko kubyumva. Ugize ngo iki? Wanyweye mu byanjye nyine muri ino minsi sinzi. Gusa nyine karibu tu. Okay. Izina ry'Imana mbe, ni ukuri warabyibushye, ntabwo wabyumva. Sure. Ese baryaga ibiki? Yes. Yes, tunakuganira iki? Ni ibintu bisanzwe. Ibintu bisanzwe. Kwikura cyane se byiza. Nyine niyo ndareba umuntu, ariko byagendaga. Ah, no problem. Sha, nsigaye mukunda. Sure. Ubwo nyine nsigaye numva noneho kubera ukuntu mukunda wakibera igiti nkabajya mpora nkuri. Amakuru. Cyangwa ubundi nkaba bote mu cyumba. Ugize ngo iki? Nkaba bote mu cyumba. Maze igihe nabaye igiti ukazaza unera amabuye. Umukuriro. What? Umukuriro pe. Nkinywe n'ubundi ari bwirirwe uriya mukobwa. Shanzi guteka ubundi nta n'icyo nari kumusigira, singa ngo cyageraga, nta na gato musigira. Nyine urumva tu, n'ubwo buzima nyine tu. Okay, sure, nabi nyine tu. Kubura nkahangayika, nkafata phone nkawukoringa, nibwo buzima. Nari nanjye kunaje. Sha, ndabona meze neza, umunsi urandaza. Sure. Nibyo ushaka? Urakoze. Yego sha. Cyashize. Igice cy'ise kandi. Cyashize. Cyashize. Nese ubundi ni igiki cyashize uri gukomeza? Sha sister, nafashe si ukubeshya, petit frère avuye mu bitaro vuba, yari arwariye karayesi. Cyashize. Ariko reka ngende nzi ibintu cyashize, asanga ari impanuka akubwira, Nari kuko muganga yatubwiye ko ibingibi bizajya bimubaho nyuma y'amezi 2 avuye kwa muganga. Ugize ngo iki? Nta kibazo, banguke. Cyashize gato. Ngende sha. Usanga noneho hari igikoma cyanjye wamaze, urumva ntakwica kuko ejo urabizi wakinyweye wenyine. Ugize ngo iki? Igikoma winyweye wenyine. None reka nkubwire. Ihute, ihute. Cyashize igikoma. Ngo guki? Igikoma cyanjye. Tugenda bimbwira neza amushe. None se? Ntukandakaze wavana, ntukandakaze vuba. Cyashize, ahubwo ndumva icyucyo kinyishe, reka nikobo nta kimwe. Nta kuntu kitakwica ngegero, nta kuntu kitakwica. None se yarase? Urahaza urudaha rwujuje, urabona agenda burya iki, reba nk'iki. Warwana mbabona uri ikigoryi wowe, mbabona uri ikigoryi. Ariko se ko mbona. Mbona atinze bimeze bite? Kajya kureba icyo abaye, wasanga hari icyo yabaye kandi iyo ntareba. Umuntu nje nzajya mbwirira yawanjye geraho buri munsi nzajya mbwirirwa hatetse igikoma cyuzuye isafuriya. Ariko nda Njye ntabwo muri iyo mikino we, petit, njye ntabwo muri iyo mikino. Bimeze tugaganira isoma n'abantu. Mbese mwe ejo bundi avuye kwa muganga. Kwa muganga. Mbese niba avuye kwa muganga, ubizi neza ko hari akantu ari kubura, ni gute ugomba kubura? Wagira ngo bamutegetse kunywa isafuriya yuzuye igikoma. Mbese wagiye wikora? Umunsi inda afite niyo mwana ukwiye kunywa isafuriya y'igikoma. Si ubwenge ufite ntabwo bungana n'uko uhagaze gusa n'undi muntu. Udusore tw'utumunyamakuru nta n'ikindi gikeneye, wambaye angisibe nanjye n'undi munsi ntuzongeye kumubona. Gusa uragiye, uragiye koko, uragiye sha, wambabariye. Igendere. Wambabariye. Igendere. Igendere. Wangegera so tumwe bamutwara koko, waragiye.